inkuru ya Sabine irimo gucicingana hano hanze aha wowe urimo gukora ikiganiro ndizera ko atari ubwa mbere yumvishe gusa akaba ari inkuru irimo kugenda ibica bigacika ahantu hose aho abantu bose bari batangiye kuvuga ati ni ibinyoma ni ibihuha aho bavugaga ko yari yagiye bamufashe arimo gusambana n'undi munyamakuru ngwino ndebe gusa umunyamakuru nubwo bari batangiye kuvuga ko ibintu ari ibihuha gusa inkuru mamo yashyizwe hanze aho batanze amakuru yuzuye kuri channel ya Yago Pondat aho umugabo bita John wahoze ababurira yashyize amakuru yose hanze agasobanura neza uko inkuru yubatse aho yatanze izindi video zitandukanye yagiye afata uwo mugabo akaba yaragiye uwo mugabo John yaragiye yabwira Sabe ati Sabe sha ibyo bintu waberetse gusa abantu benshi bakaba bari bavuze ati ni ikinyoma harimo kugambanirwa Sabe ariko byagaragaye neza kuko yagaragaye ko afite proof ndetse n'imbere y'ubuyobozi azabisobanura bigaragara rero ko iyo nkuru ya Sabe ishobora kuba atari ikinyoma kandi nta nubwo ari ukugambanirwa kuko byahoze bivugwa no ku mateleviziyo atandukanye ya YouTube byagiye bicaho ariko abantu bakagenda babica hirya no hino bakabica hejuru gusa uyu munsi bishyizwe hanze biragaragaye gusa nubwo barimo kugenda bavuga bagaragaza bati harimo uburyo hashowemo amafaranga kugira ngo bagambanire Sabe ntago ariko bimeze na kuko uriya mugabo yabisobanuye neza ko bitewe n'akahinda byamuteye yababonye gutyo agahita bafata video atari yanabiteguye akaba yabishyize hanze akabisobanura mu kiganiro kirekire yagiranye na Yago Pondat niho yasobanuye neza uko ibintu bimeze asobanura uburyo yafashe video ya mbere yagakiruka no anayimini sabakiruka akaza kwiruka yamara kwiruka agaca inyuma mu miferege abwo yararimo kwiruka video turaza guzishyiraho ndakeka mwana zibonye izo twabanje gushyiraho turashyiraho n'izindi noneho ubwo Sabe yararimo kwiruka niho yagize ate niho bamubonye nyine amaze kumubona aramufotora abishyira hanze ariko ntago yaragambiye kubishyira hanze kuko ngo yabishyize hanze nyuma yuko yaramaze kubasobanura ababwira ati ibi bintu nimutabireka ngomba ibi bintu kubishyira hanze niho byaturutse bishyira hanze naho ivideo nago zafashwe zigamije kugira ite gushyira hanze bariya abantu niyo mpamvu yabisobanuye neza abishyira nk'umucyo abantu bakomeza kubyibazaho bavuga ati Sabe yavunitse ate yavunitse yasobanuye ko yavunitse asimbutse igipangu gusa video yayo ngo yo biragaragara iri kure kuko nago birimo kugaragara neza ariko ngo biragaragara ko yasimbutse igipangu yamara kudisimbuka igipangu akamanuka akagwa nabi akavunika gusa ngo nago biremezwa neza cyane ko yaba yaragize ate yaba yarafashwe ariko trace cyangwa se ibimenyetso bifitwe bigaragaza ko koko Sabe yari ari kumwe n'uriya mukobwa ngo ni ngwino ndebe ibyo bivuga ko rero Sabe icyaha kirimo kugenda gisa nkaho kimufata twagiye tumubona amafoto yaravunitse akaguru gusa ngo bamusanzemo na pressure ntago byasanze ari ukuvunika gusa basanze na pressure yari yazamutse bitewe n'ubwo yagize cyangwa se yatewe n'icyo gikorwa cyari cyangwa se icyo kintu cyari kimubayeho gufatirwa muri icyo kibazo cyangwa se muri icyo kiho urumva ko ari ibintu biteye ubwoba byamuteye ubwoba bikamuzamurira pressure bakaba bari basanze pressure yari yazamutse nabyo bikaba biri mu bintu byari byatumye amera guriya cyangwa se asa nkaho nyine mu kavido mwagiye mubona cyangwa mu tuvido mwagiye mubona basa nkaho yananiwe cyangwa afite intege nke cyane nimba turi warakoze subscribe banza manuka kure kuri subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bishya ciao ciao.